Esereni yacu twakinye gikomando Agenga bakuru n'abatoya bakinye gikomando Abasirikari bayo bakinye gikomando Bageze Radio Ubwiyunge uyu munsi turi ku itariki 11 z'ukwezi kwa karindwi mu 2020 muri kumwe na Hategekimana Felicien wabateguriye ikiganiro cy'uyu munsi akaba ari nawe ugiye kukibagezaho. Uyu munsi dufite umutumirwa uri mu gihugu cy'u Rwanda, uwo akaba ari Havugimana Joseph. Tukwatangira tumuha ikaze kuri Radio Ubwiyunge agatangira asuhuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi muri rusange. Havugimana Joseph, ikaze kuri Radio Ubwiyunge. Watangira usuhuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi muri rusange, ijambo ni ryawe. Okay, murakoze kuduha ikaze kuri radio yacu, radio dukunda cyane, kandi ndasuhuza abanyumva abari mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Murakoze.
Ndagushimiye muvandimwe Havugimana Joseph kuba wagize uyu mwanya wo kugira ngo tuganirize. Turabizi neza ko aho muri icyo gihugu abantu bakandagiwe ku gakanu, abantu badafite ubwisanzure, abantu batavuga icyo batekereza bitewe na leta mbi ya gahotoro. Ndashaka kukubaza kuko nk'abantu bari hanze tugerageza kubona ibintu bibera mu gihugu cyacu, ndetse tukavuga tuti twifuza impinduka ko yagombye kubaho kugira ngo abanyarwanda bicare baganire, abanyarwanda bicare barebere hamwe ibibazo ndetse no kubishakira igisubizo. Kuki leta y'u Rwanda ihita yikoma abo bantu ngo ni inyangarwanda, ngo banga igihugu, ariko iyo nitegereje mbona nta muntu wanga igihugu muri rusange? Babiterwa n'iki? Babiterwa n'ibyaha baba barakoreye abanyarwanda, cyane cyane ko mubizi ko umuntu yagombye gukorera igihugu na rubanda muri rusange, ariko bo bakaba bakoresha imbaraga z'umurengera kubateruriza. Baterwa n'ubwo baba bafite n'ibyo bakorera abanyarwanda ko bazabibazwa. Niko mubibona bwana Havugimana Joseph? Urakoze kumbaza icyo kibazo umunyamakuru Felician. Ikintu cyo nge nakubwira, urugero ngiye kuguha ni nk'uko umwana atakwanga umubyeyi we. So kuvuga ngo abantu bari hanze n'abanzi b'u Rwanda, ese ntago giye ntekereza ko banga u Rwanda, ahubwo banga systeme iyobora u Rwanda, kuko nta mwana ushobora kwanga umubyeyi we. Byo ntago bishoboka. Ikintu cyo nzi ntekereza nk'uko bavuga ngo abantu bari hanze ngo n'abanzi b'u Rwanda, ahubwo icyo nzi cyo barwanya systeme iyobora u Rwanda bitewe n'imiyoborere yayo mibi. Nk'uko natwe turi mu gihugu tutanga u Rwanda, ahubwo twanga systeme iyoboye igihugu. Ubwo rero mu by'ukuri ndagira kubwire ko nta mwanzi w'u Rwanda ubaho, nta n'uwigeze ubaho, ahubwo nge nshatse navuga ko abangaba aribo banzi b'u Rwanda, kuko usanga basubira inyuma bakarenganya abana b'u Rwanda. Naho kuvuga ngo umuntu uri hanze ngo ni umwanzi w'u Rwanda, nta muntu wanga u Rwanda, nta n'ubaho, nta n'uwigeze ubaho. Ahubwo abangaba bo mbona mu by'ukuri nkurikije ibyo mbona bakora ashobora kuba ari abanzi b'u Rwanda, kubera yuko niba ufasha abana b'u Rwanda ukabica, ukabanyuruza, ukabasenyera, ukagira ute, nta mwanzi waba ukuruta ukora ibyo bintu. Nge niko mbibona munyamakuru Felician. Havugimana Joseph, uri mu gihugu cy'u Rwanda, iyo witegereje ubwisanzure ku banyarwanda, ukitegereza uburyo leta yifashe cyangwa uburyo iha abanyarwanda kugira ngo bavuge icyo batekereza, nkamwe muri mu Rwanda ubwisanzure murabubona cyangwa mubibona uburyo butandukanye n'ibyo bavuga? Ijambo ni iryawe. Urakoze kumbaza ibibazo umunyamakuru Felician. Icyo bita ubwisanzure yewe sinzi ubwo ari bwo. Ntago nzi niba ubwisanzure ari ukwirirwa badusenyera amazu, ntago nzi niba ubwisanzure bavuga ari ukwirirwa abaturage babica cyangwa baburirwa irengero babajyana muri safe house aho ngaho n'ahandi. Ese ubwo ngubwo ni bwo bwisanzure? Mu by'ukuri ndagira ngo nkubwire ko u Rwanda duhora mu ntambara, umuturage w'u Rwanda ahora mu ntambara, ahora mu bibazo. Ubwo bwisanzure mu by'ukuri nge ntabwo mbona, kuko ubwo bwisanzure buhari mujya mwumva abantu bahunga umunsi ku munsi. Ese ubwo umuntu wisanzuye yahunga ajya? Ikintu cyo mwumva n'abandi baburirwa irengero, mukumva abantu bishwe, mukumva baburiwe amarengero impande n'impande, mukumva baratoragura imirambo impande n'impande. Ese ubwo mu by'ukuri ubwo iyo demokarasi cyangwa ubwo bwisanzure mu by'ukuri nkamwe mu byumva muri hanze, ese ubwo ngubwo ni ubwisanzure? So ndakubwira ukuri ko mu by'ukuri u Rwanda duhora mu ntambara, ntekereza itazarangizwa n'iki gitugu kiyoboye, ahubwo so dukeneye abantu b'abacunguzi b'abagabo bagomba guhagarara gitwari bakadukiza iyi ngoyi. Nge niko mbibona munyamakuru. Havugimana Joseph, nkawe uri ku butaka bw'u Rwanda, uri mu gihugu cy'u Rwanda, hari byinshi bihabera ukurikirana, hari byinshi bihabera ubona amaso ku yandi, ubona n'abaturage b'u Rwanda, ubona ibibazo ukuntu byifashe, ubona gahunda zose ukuntu zigenda. Leta y'u Rwanda ivuga ko igihugu cyateye imbere, abanyarwanda bafite ubwisanzure, abanyarwanda bafite demokarasi, abanyarwanda bafite imibereho. Nkawe uri siri plus ubonana n'abaturage b'u Rwanda, nawe ubwawe ubyibonera ibyo bavuga ni ukuri cyangwa hari ikindi kintu kiba kihishe inyuma? Wafata umwanya urambuye ukagira icyo ubitubwiraho, Havugimana Joseph.
murakoze kumbaza icyo kibazo umunyamakuru Felicien. Mu by'ukuri iyo bavuga iterambere wakwibaza ukibaza se iterambere no kwirirwa basenyera abaturage ku manywa y'ihangu. So iterambere mu by'ukuri bavuga ntekereza ko wenda ku ruhande rwabo bashobora kuba barifite, ariko umuturage usanzwe we navuga yuko ahubwo ubuzima bwasubiye kuba bubi cyane, bikomeye cyane, kuko kubwira umuntu ngo yateye imbere baramusenyeye ntago mbyumva iryo terambere baba bavuga, ahubwo urumva ko ahubwo n'iyicarubozo rikabije. Mu by'ukuri iterambere bavuga ryo nta n'irihari, nta n'iryahigeze. Muribuka wenda abantu baheruka kera mu Rwanda rwacu, so kera umuturage yarahingaga agasarura akajyana mu isoko ibihingwa bye, ariko ubu ngubu ndagira nkubwira ukuri hari gahunda yaje yo guhinga igihingwa kimwe, kandi icyo gihingwa kimwe nacyo gihingwa mu nyungu z'abategetsi runaka. Si ubwo wavuga ngo iryo ni iterambere koko nk'uko babivuga? Ndagira nkubwire ko ahubwo igihugu cyacu cyasubiye inyuma cyane cyane cyane, bikomeye cyane, ahubwo hari ubutabazi. So umunyarwanda akeneye gutabarwa kuko ibintu birakomeye. So ntago wavuga ngo umuturage yateye imbere wirirwa umusenyera, umurandurira imyaka, umumenesha mutwe, ubwo se wavuga gute ko umuturage yateye imbere? Mu by'ukuri so ngiye nta terambere mpabona. So gusa icyo navuga cyo navuga ko mu gatsiko bateye imbere, kuko byo barabivuga ko ndetse ya rubanda nibo bayitwara, nibo bayirya, ko umuturage ahinze nibo badusarura. So ubu iterambere arifite, ariko umuturage usanzwe ntaryo afite, ahubwo yarakeneshejwe bikabije. Njye nuko nguko mbibona umunyamakuru wese. Ndagushimiye Havugimana Joseph, kandi mukomeze kwihangana aho muherereye aho ngaho, mwihanganira ibibazo byugarije abanyarwanda. Mu kinyarwanda baravuga ngo inkoko yabika itabika ijoro riracya. Rero iyo witegereje ukabona ibyo FPR ikorera abanyarwanda, cyane cyane ndashaka kukubaza nko kuri iki kibazo, hari abari n'abategarugori bahagurutse bari hanze bumva ko impinduka yagombye kubaho. Urabizi ko ababyeyi ari bo bagira akababaro iyo abana bahuye n'ibibazo, ariko hari abadamu b'umubare munini bari mu nteko ishinga amategeko, bari muri Sena y'u Rwanda, abo bose bahisemo kuruca bakarumira, ndetse kugeza n'ubwo umukuru w'igihugu ajya mu ruhame ari kumwe nabo akababwira ko azajya arasa abantu ku manywa y'ihangu, ahubwo aho kumwamagana bagakoma mu mashyi. Iyo mwitegereje murareba mugasanga abo bantu bateye gutyo, ugereranyeje n'amateka y'u Rwanda no gukomeza guhishira ukuri ku bintu byabaye mu Rwanda cyangwa bibera mu Rwanda, iyo mwitegereje mubona mwebwe igihe nikigera abaturage batazagira ubwo bavuga bati ibi mwagiye mubikorera rubanda, mubikorera abaturage kandi ku nyungu zanyu, yenda badatekereza ko nabo bishobora kuzabagiraho ingaruka. Bwana Havugimana Joseph, ndagushimira munyamakuru kumbaza iki kibazo cy'abari n'abategarugori. Ndagira ngo ubanze unshimira abo babyeyi babiri rero mwakoranye ikiganiro, ubambwire ngo abanyarwanda barabashima cyane cyane cyane, kuko bigaragara ko bahagurutse kurwanya ikibi uko cyaba kimeze kose. So usubiye inyuma gake, abagore bari bitwa ngo bari mu nteko, mu by'ukuri twebwe nk'abaturage cyane cyane bo hasi tubona ko bari mu mwanya wo kugira ngo bahembwe imishahara y'imirengera, ntago bari mu iriya myanya kugira ngo bavuganire umuturage. So kuvuga ngo abo bategarugori benshi bari mu nteko, se bibuza ko umutegarugori uzunguza agataro yicwa, akamburwa, agasenyerwa, ntihagire n'icyo uvuga? None se abari n'abategarugori abo babangu bari mu nteko benshi bibuza ko umudamu Victoire Ingabire arengana akatotezwa bingana kari akageni? Kuki se tutarabumva bavuga? Iyo bavuga ngo abari n'abategarugori bari mu nteko ari benshi, ese bibuza ko umwari Diane Rwigara arenganywa kari akageni ntibagire icyo babivugaho? Ubwo si bwo twavuga ko abo bari n'abategarugori ubundi bamariye iki gihugu? Ahubwo twebwe tubibona nk'imitako y'uwo mwami wacu, kuko twebwe ntabwo tubibona nk'abantu bahabereye rubanda, ahubwo twebwe ni n'ikibazo gikomeye cyane kuba bahembwa imisoro y'abanyarwanda aribo bakabaye bakorera, ugasanga ahubwo bari gufasha umunyagitugu kurenganya abanyarwanda. Icyo kiyewe
kirambabaza cyane ntekereza ko igihe nikigera bazabibazwa. Urakoze munyamakuru Felicien. Habimana Joseph, nge turi ku mpera z'umusozo z'ikiganiro tugiranye kuri uyu munsi. Hari icyo nshaka kukubaza. Mujya mwumva hari abanyarwanda bari hanze bifuza impinduka mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko nabikubajije, hari nk'ingabo za FRN n'abandi, kubera ko iyo leta abanyarwanda bifuza ko bagombye kwicara bakaganira, ariko leta ya FPR ntibikozwa, kubera ko njya numva hari n'amagambo ya Perezida Paul Kagame ajya avuga ngo hari imirongo ntarengwa, ngo uzayirenga ngo ntabwo azamenya ikimukubise. Ngewe rero iyo nitegereje mbona atari humure. Hari n'amagambo ya Mubaraka Muganga yavuze ngo barambuka ngo bakagenda bakajya kubafumbiza amashyamba y'ibindi bihugu ngo bagataha bibyinira intsinzi. Biramutse binashobotse ko haba intambara ku gihugu cy'u Rwanda, abanyarwanda bakarwana kugira ngo barebe ko ibintu byahinduka, izo ntambara zabaho muzaba mureba musange abafite ubutegetsi ntabwo ari bo bazaba babigizemo uruhare, ntabwo ari bo bazaba baziteje. Abanyarwanda kugeza kuri uyu munsi bifuza iki? Ibyo bakorerwa cyangwa ibyo babona bifuza iki? Babona hakorwa iki? Nkawe uri aho ngaho, kandi nongera no kugushimira kuba wagize ubutwari bwo kugira ngo tuganire, ukananyemerera ko mvuga amazina yawe Bwana Habimana Joseph, kuko ubundi tugomba guhisha amazina y'umuntu washatse ko tugirana ikiganiro, cyane cyane uri mu Rwanda, ariko kuba we wabyemeye ni ubutwari, kuko burya revolisiyo zose ziba zigomba kugira abantu b'intwari n'abandi bakazabyungukiramo, ariko intwari zabayeho. Ubwo rero nyuma yaho ndi bukubaze ikibazo kimwe tugera ku mpera z'umusozo w'ikiganiro cyacu, kandi nongera kugushimira mbikuye ku mutima kuri radiyo Ubwiyunge n'abanyarwanda muri rusange bagushima kuba wagize umwanya wo kugira ngo uvuge icyo utekereza cyangwa uko ubona ibintu uri mu gihugu cy'u Rwanda. Ijambo ni iryawe. Urakoze kumbaza ikibazo umunyamakuru. Mbere na mbere ndagutumye ngo uzanshimirire abo bahungu bacu, ibikorwa bakora turabyumva kandi nibakomere ku muheto, natwe tubari inyuma. Ikintu cyo nakubwira ko mbajije ku kibazo cy'intambara n'ikindi, yankubwire ko nta muntu uteza intambara uretse uyu mwanzi w'amahoro. Bariya bana ni abanyarwanda bashaka gutaha mu Rwanda rwabo, bagomba kwakirwa, bakumva, bakicazwa mu mwanya ubakwiye. Ntabwo ari abanzi b'u Rwanda, ahubwo ngiye ikintu kinambabaza, ikintu kimbabaje ni uko umunyagitugu akoresha guhangana kw'abana b'u Rwanda. Icyo gihe nicyo ngengera ikibazo. Buriya bari abana bo bahuriye ku rugamba barapfa bose, ari ku ruhande rw'aba bari poroteje igitugu barapfa, ari n'abandi bari ku ruhande nabo barapfa. Icyo gihe nicyo kimbabaza cyane, kuko bari n'abavandimwe b'abarwana. Hari abarwana ku ruhande rw'igitugu, hari n'abandi barwanya igitugu. Yewe rero icyo kintu kibona nk'ikintu kimbabaje, ariko icyo nakubwira cyo lazima umuntu uri ku ruhande rw'igitugu uko byagenda kose ajyana nacyo. So abo bana tubari inyuma nubwo dutsikamiwe tutegura umusaya, ariko ikintu cyo nakubwira cyo tubafatira iburyo kandi tuzabashyigikira mu buryo bwose bushoboka, nubwo bitoroshye, ariko iyo hari ibikorwa bakoze turabibona kandi tukabashima cyane. Ubambwire ngo mukomere ku rugamba, mukomere ku muheto, abaturage ni abanyu, kandi burya y'u Rwanda ufite umuturage inyuma uratsinda. Burya igitugu gidafite abaturage kiba cyaratsinzwe. Ngiye nshatse nanavuga ko nkurikije uko mbona cyangwa nkurikije uko nganira n'abaturage tubasha guhura, igitugu kiri cyonyine nta baturage gifite. Ariko abo bahungu bacu ndakubwira ngo bafite abaturage, kandi nzi neza ko ari nabo barwanirira. Igitugu cyo rero mu by'ukuri cyaratsinzwe, ahasigaye kirimo gutera imigeri, n'igihe kitaragera so kigaherima. Ariko cyo kubwira cyo bana tubari inyuma cyane, kandi ndetse ndagira ngo kubwira ukuri nk'umuntu uri mu gihugu, abaturage hafi ya bose baravuga ngo harakabaho FRN yacu, FRN yacu, FRN yacu, FRN yacu. Bwana Havugimana Joseph, tugeze ku mpera z'umusozo w'ikiganiro cyacu.
naguha ijambo ryo gusoza nongera kugushimira ubwitange bwawe, nongera kugushimira ubutwari bwawe. Wasoza ugeze iki ku banyarwanda bashikamiwe n'ingoma y'agahotoro? Wasoza ugeze iki ku banyarwanda bahagurutse bavuga ko bagombye guharanira impinduka? Hari na benshi bari mu bihugu by'amahanga bafite ubwisanzure, ntatinya kuvuga ko yenda bo bumva ko bageze iyo bajya ibintu bitakibareba. Wafata ijambo ryo gusoza ugasoza ugira ubutumwa ubasigira bwana Havugimana Joseph? Ijambo ni ryawe kandi nongera kugushimira mbikuye ku mutima. mbere ndagushimiye munyamakuru. Mbere na mbere mbikuye ku mutima ndashimira intwari zahagurutse zirimo abasore, abakobwa, abadamu b'amajigira. Icyo kintu ndabanza kukibashimira cyane, kandi ndagaya bamwe mu bantu bari ahantu bafite ubwisanzure bicaye bameze nk'abagezeyo bajya. Abo ngabo ndabagaya mbikuye ku mutima, kandi nkaba nkubwira ngo kubwira ingabo zacu zikomere ku rugamba. Ntabwo biba byoroshye, ariko nibakomere. Urwanira ukuri aratsinda uko byagenda kose. Ucimirire cyane cyane abo babyeyi b'intwari zahagurutse. Mukomere cyane, mukomere. Ikintu cyo nababwira nasozerezaho nuko nubwo mubona mu gihugu tutavuga, si ukuvuga ko tubonye aho tuvugira tutavuga. Imitima y'abanyarwanda yaraboze kumva yuko rero hari intwari zahagurutse zikaba zirimo guharanira ejo hazaza h'igihugu cyacu. Biradushimisha cyane, natwe bikongeramo morali, bitwongeraho iminsi yo kubaho, kuko n'ubundi ndagira ngo nkubwire ko FRN itarahaguruka twari twaramaze kwitakariza icyizere. Ntabwo twiyumvagamo nk'abantu, twumvaga twarapfuye, ariko mu by'ukuri ndagira ngo nkubwire ko twongeye tukasuka, twasubiye ubumuntu. Kuko ubu ngubu dusigaye twumva yuko byanze bikunze inyuma hari umuntu udutekereza kandi utuzaniye icyiza akadukiza ikibi. Urakoze kandi munyamakuru mwiza, radiyo yacu dukunda, kandi Imana ijye ibaha umugisha. Genda babashimira cyane mbikuye ku mutima. Ariko kandi nasoza ngaya bamwe mu bantu badashaka kwegera abandi ngo bafatanye urugamba. Urugamba si urw'umuntu umwe, ahubwo urugamba ni urw'abantu benshi kandi bafite ubushake. Abo ngabo ndabagaye. Nkashimira cyane intwari zahagurutse zikemera guhara ubuzima, zikajya gushaka uburyo zabohora igihugu cyacu cyaboshywe. Mu gihe abandi baba bizihiza ibohorwa ry'igihugu byacu, twebwe twizihiza ibohwa ry'igihugu cyacu. Munyamakuru ndagushimiye cyane kubw'umwanya mwiza umpaye, nawe ndagushimira kubw'ubwitange bwawe ukora. Ndakumva heshi, ndakumva kuri radiyo Ubumwe, nkakumva kuri radiyo Itahuka, ariko by'akarusho noneho ndakumva 100% kuri radiyo yacu CNRD Ubwiyunge. Ndagushimiye rero, urakoze. Banyarwandakazi, twari kumwe na Havugimana Joseph, watugejejeho ibintu byinshi cyangwa ibitekerezo cyane ku bibazo byugarije igihugu cyacu cyangwa bibera mu gihugu cy'u Rwanda. Nongeye kumushimira mbikuye ku mutima, kandi mbasaba nti banyarwandakazi, rwose ikibazo cyacu cy'igihugu cyacu kirabareba, kirakureba, kirandeba. Uwumva ko nta kintu yakora kugira ngo impinduka twifuza ibeho, uwo nawe ashobora kuba afite ikibazo cyangwa atarasobanukirwa. Akaba ari nayo mpamvu dufata umwanya wo kugira ngo tubasobanurire ko ibyo mugomba gukora ari ibyanya rimwe muzabigiramo inyungu. Mugire uruhare kugira ngo muharanire inyungu nziza kuri mwebwe, kandi bizabafasha. Twongeye rero kubashimira tuvuga tuti abazajya mukunda ibiganiro byacu kuri radio TV Ubwiyunge, mujye mukanda aho subscribe
ndetse n'abashima ibiganiro byacu mutere igikumwe kizamutse, n'abatabishima mutere igikumwe kimanutse, mutugezaho n'ibitekerezo byanyu, mutugezaho ibyo mwifuza ko twakosora cyangwa ibyo mwifuza ko twakongeraho. Urwo ni uruhare rw'umunyarwanda. Nongeye kubashimira rero, mbabwira nti mugire amahoro y'Imana, kandi Uwiteka akomeze kubabera byose. Nta joro ridacya, nta mvura idahita, ukuri kuzageraho gutsinde. Buri munyarwanda wese yongere yishime, iyi leta y'agahotoro yumve ko yakoreye ubusa, nubwo hari benshi yavukije ubuzima, ariko igomba kuva ku izima bitewe n'abanyarwanda. Murakoze. Inarumirwa ingabo za Efuperi zikere